Ntabwo twatetanye, ariko bizu yanjye narayimwishyuza. Uravuga uti: "Ma ya bizu, ubwo nta kintu turi buvugane utarama bizu yanjye." Ndakumva icyo gihe wari Erega yari washyushye. crush. Ndakumva wari washyushye. Ubyibuke, yari crush. Wenda byumva wari washyushye. Abayeho gusomana rero, umuhungu niba yarahise ankunda, sha yahise ankunda, ahari simbizi. Ye, ubwo yumvishe uzi gusomana wa kintu we. Oya. Yeee! Oya, ntabwo twasomanye cyane. Oya. Twasomanye biri no mu None se umva nkubwire, mutarasomana ntabwo mwari mwagakundanye ngo ubone ko yakugirira amarangamutima. Ntabwo twasomanye. Ariko mumaze gusomana. Oya, nawe Umva. ubigira ibindi. Mva nkubwire, ntukancishe hirya. Mumaze gusomana ahita agukurashingira: "Washyizemo agaki, Vicky? Washyizemo agaki?" Nyine ndijijisha, nirebeshwa hirya no hino, ndavuga ati: "Oya, reka agenda gutya na gutya, ibiki n'ibiki, ngiye wambabaje n'iki." Mba ndavuga ati: "Ma nimero rero, noneho nzaguhamagare." Niyakiye nde? Umuhungu. Wiyakiye. Nimero aba arazimpaye ebyiri.